Tugiye kwinjira mu gice cya kabiri aho tuza kongera kuganira n'abantu bakoze ubushakashatsi ku barangi cyangwa abarongi ndetse turi kumwe n'umutangabuhamya nawe wabibonye uko yagiyeyo uko yavuyeyo nibutsa yuko nk'uko twabibonye ubushize kiliziya irabituza kiliziya mu itegeko rya mbere ry'imana aho imana itubwira ngo muzasenye imana imwe yonyine itegeko rya mbere rero ritubuza kujya mu zindi mana ndetse gatigisima kiliziya gatulika yo irabisobanura neza kubera ko mu gice cy'ibihumbi bibiri n'ijana na cumi na gatatu aho bavuga utundi tugirwamana badusobanura neza yuko atari abakora imihango ya gipagani gusa ahubwo bireba cyane cyane n'abihangishaho bubaha birenze ibindi biremwa kuruta imana ibindi biremwa rero bivugwa muri gatigisima kiliziya gatulika ni amashitani ni roho mbi muri izo roho mbi rero mu kiganiro cya mbere badusobanuriye neza ko abarungi cyangwa se abarangi ari igice cy'abamarayika ariko igice cy'abamarayika bamanukanye na sekibi lusiferi baciwe mu ijuru hanyuma rero bakaba bayoboza isi bashaka abayoboke nabo turi kumwe n'abatumirwa bwana Mutijima Frederic nagira ngo utwibwire ndetse tubwire n'impamvu uri hano uri umwe mu bakoze ubushakashatsi utwibwire muri make murakoze nitwa Mutijima Frederic nkaba ndi umukirisitu gatolika ngiye muri paruwasi ya Kimihurura nkaba kandi mbarizwa mu muryango dukunde kiliziya tumaze mu gihe duharanira ko ibyo kiliziya gatolika itwigisha tufasha abantu kubyumva no kubyemera tubafasha no kurwanya ubuyobe bw'abatesha mu nzira kiliziya nko kubivuze rero kuko ndi umwe mu bakoze ubushakashatsi ndetse banditse iki gitabo tubisabwe na padiri mukuru wa paruwasi ya Regina Pacis tukaba rero twasabwe kuza gutanga ibitekerezo ndetse n'ubuhamya ku myemerere yadutse ibangamiye ukwemera muri kiliziya gatolika by'umwihariko ku itsinda ryiswe abarungi cyangwa se abarangi aribo twabwiwe ko ari abamarayika biyita bera kandi ari babi baje gusenya kiliziya ya Yesu Kristo urakoze turi kumwe n'umudamu yitwa Jacqueline waba twibwira urakoze nitwa Bankundiye Jacqueline akaba mvuka muri paruwasi ya Cyeza diyosezi ya Kabgayi murakoze tugiye kuganira kuri iki kibazo gikomereye abakristu abakristu benshi barebye ibiganiro twagiye dukora hano kuri Pacis TV hari ikiganiro twakoze n'umupasiteri witwa Muyumbano Joseph mu itorero ry'inkuru nziza ndetse twari kumwe na padiri mukuru wa paruwasi Regina Pacis padiri Ntagungira Jean Bosco badusobanuriye uburyo abarangi ari ubuyobe mu by'ukuri bihishe baza bihishe mu ishusho yo gusenga ariko mu by'ukuri ari ubuyobe bwadutse vuba ndetse bukunda kubwamamara cyane kubera imibereho y'abantu abantu bananiwe barushye abakennye ukennye wese akabyita inyatsi ufite ikibazo utinze kubyara utinze ufite ikibazo icyo ari cyo cyose akabyitirira akajya gushaka none igisubizo akagishakira aho kitari abakristo benshi rero bagiye batwandikira bavuga bati ariko se ko tubona ko aba bantu ari abavuza ahubwo bamwe baratwandikira bati rero muzaduhamagarira abantu batanga ubuhamya batwibwira uko babibonye nagira ngo rero wenda tunahere ku kuri Mutijima Frederic igitabo wanditse n'ubushakashatsi wanditse wagiye ufashwa n'abapadiri mu bitekerezo hari agatabo wanditse ijambo ry'ibanze ryanditswe n'umupadiri padiri Jean de Dieu Nshimiyimana nagira ngo tubwire se wafatanyije n'abapadiri bakwemereye gukora ubushakashatsi wabagishije inama mwazirikanye icyo kizi bitekerezaho n'ubuyobe burimo tubwire imikorere mwakoze uburyo mwakoze mufatanyije n'abapadiri
Urakoze Jean Pierre, ibyo koko aka gatabo ni njye wakanditse, ariko ibitekerezo byakusanyijwe hamwe n'abantu muri Dukunde Kiliziya baturanyijwe kugira ngo dufatanye gukora ubwo bushakashatsi. Muri bo rero navuga nk'umuvandimwe uri mu bagize igitekerezo cyo gutangiza umuryango Dukunde Kiliziya, Bwana Ntidendereza Faustin, dufatanya n'umuvandimwe Rugaravu Yozefu, dufatanya n'umuvandimwe Theodore, hanyuma nsabwa rero kubyandika kubikurikirana, maze rero kubyegeranya. Ariko nibutse ko icyifuzo nyamukuru cyari cyatanzwe na Padiri Mukuru wa Paruwasi Regina Pacis Remera, cyane cyane ko ariyo irimo icyicaro gikuru cy'abarangi cyangwa se barungi urwego rw'igihugu. Rero yabonaga abarangi, amakuru yabonaga ko baza bagakora ibyo abakirisitu bakora mu kiliziya, bakumva misa, bagahazwa, yemwe bagashaka na penitensi, ariko bahava bakabona bari mu itsinda ry'abarangi, ni ba bandi bakora bya bindi twumvishe mu kiganiro cyatambutse ubushize. Ibyo byose rero babisabwemo n'abakristu, turavuga padiri nyine, basabye ko icyo gitekerezo cyo gufasha abandi bakristu kutajya muri ubwo buyobe cyashyirwa ahagaragara, ugiye akamenya ko agiyeyo azi ikimujyanye, utazi ikimujyanye bikaba uburyo kugira ngo noneho atajya muri ubwo buyobe. Nyuma yaho rero twanditse igitabo duhuza ibitekerezo, tukigeza kuri padiri mukuru aragisoma aragishima, ariko atwongereramo ubugororangingo, turabukora. Tukirangije turagaruka bwa kabiri, tumusaba ko yashyiramo ijambo ry'ibanze, ariko kuko atamenyereye ibijyanye n'ibitabo nibwo yadusabye gushaka uri mupadiri. Nk'uko nisanzwe rero nandika ibitabo dufatanya na bamwe mu mapadiri, kenshi dukorana ni Padiri Jean de Dieu nk'uko wabivuze wa Paruwasi ya Rutongo, umwanditsi w'ibitabo byinshi bya kiliziya bifasha abakirisitu. Aragisoma agikora ubugororangingo, hanyuma agiha ijambo ry'ibanze kuko nawe ari mu buyobozi bwa kiliziya bugomba kwemeza ko ibyo abakirisitu dukora cyangwa dushyize ahagaragara biri mu murongo wa kiliziya. Muri iyi minsi rero nibwo igitabo cyongeye kiranonosorwa kirasomwa na padiri mukuru, atwemerera kandi adusaba ko twagitangaza, inyigisho zirimo twaziganiraho, tukaziganira abakirisitu, tukaziganirira abakurikira Pacis TV, kugira ngo noneho nabo bajye bashobora gusobanukirwa kandi bafashe abandi gusobanukirwa. Yarakoze Frederic, ariko nagira ngo wenda dusobanurire by'umwihariko wari ugize uti muri Paruwasi ya Regina Pacis hari icyicaro cy'abarangi, kuvuga ko muri Paruwasi koko hari abakristu bavanga bajya muri Paruwasi bagahabwa amasakramenti, ariko kandi bakaniyambaza n'abo barangi, baba babizi cyangwa se batabizi, watubwira ubushakashatsi wakoze se ni muri Paruwasi ya Regina Pacis gusa, ni mu maparuwasi yose se ni abakristu bameze bate se, ko turi mu gice cy'umujyi se ni aba bantu ubona bafite imodoka basirimutse bose, abo bantu mwasanze nabo rwose bajya mu barangi no mu yandi mazi? Nibyo koko uburyo ukora ubushakashatsi ntabwo agenda asakuza, ahubwo ararora agatekereza agasesengura akagira abo ahura nabo, ndetse muri iki gihe ubona ko ikoranabuhanga ryabyoroheje, tukareba n'ibitangazwa na ba nyiri ubwite mu binyamakuru bitandukanye ibyandika cyangwa se ibitanga amashusho, naho rero twagiye twifashisha ndetse n'ibitabo, twasomye ibindi bitabo bivuga ku mibereho n'imikorere y'amashitani, bituma dukusanyiriza hamwe ibyo bitekerezo byose kugira ngo bimurikire abakirisitu. Twavuga rero ko icyicaro gikuru cy'abarangi cyangwa se abarungi kiri muri Paruwasi ya Regina Pacis, nibyo koko ukuriye umuryango cyangwa se iryo shyirahamwe ry'abarangi
yitwa Kajuga Bosco ntabwo twagize amahirwe yo kumubona ariko bitadushobokeye twagende kubyatangaje ku buryo bugaragara mu binyamakuru bigaragaza amashusho bifatika nkaho ubwe twivuganiye twabishyizemo byose ariko twashyizemo ibigaragaza ko kuko yemera ko akuriye iryo tsinda kandi dushyiramo bigaragaza ibyo atangaza cyangwa yatangaje mu myemerere yabo cyangwa mu myumvire yabo bityo natwe mushakashatsi bw'ababaye muri ayo matsinda n'abaganiriye nabo duhuza ibitekerezo ari nabyo bikubiye muri ka gatabo twavuze. Murakoze kuko abo baranye icyiciro cyabo kiri muri Kimironko ariko ndumva Frederic muratavuga ko ari muri paruwasi ya Regina Pacis uretse ku wenda paruwasi ya Regina Pacis ni nini cyane kandi irimo ibyo bice byose abemera n'abatemera. Reka tugaruke noneho kuri Jacqueline tubwire abantu benshi bagiye mu barangi bashaka iki, wowe wagiyeyo ute, wari wabuze iki, wabayeyo ute, wabonye iki hariya mu byo washakaga, wavuyeyo ute, ayo magambo nakeye. Murakoze. Naje gufatwa n'indwara ya roho mbi, ababyeyi banjye baramvuza banjyana hirya no hino mu bapfumu, noneho rero ariko sinakize, abantu baje kuturangira mu Barungi. Mu Barungi nabwo twagiyeyo, nuko baza Barungi baza kumfata bantahamo, noneho bavuga yuko batahaga mu bantu bafite imitima myiza, badataha mu bantu babarosi, badataha mu basambanyi, badataha mu bajura, badataha mu bantu b'inzika badutegekaga. Mbese uriki gukurikiza amategeko cumi y'Imana? Bakundaga gutaha mu bana b'urubyiruko, nanjye nari nkiri umwana icyo gihe. Ubwo ngubwo baramfashe bantahamo, bamaze kuntahamo nanjye ndatangira ndizunguza, maze kwizunguza nk'abo bahereza uko babikoraga. Ubwo noneho baza kumvukiramo, bavuga ko mvukishije abarangi b'ururembo, kugira ngo amenye ko ngo ari abarangi b'ururembo, kugira ngo nanjye nzabe umuhereza w'abo Barungi bavuze ibibabo mu rurembo, kuko twinjiragamo duhumirije, ntawabashaga kugeramo atabanje guhumiriza. Tubiye inyuma bajya kunyinjijamo, twasanze umukobwa mu rurembo wabagamo akajya abibe aragurira abantu, ariko ntabwo bagaragaza ko ari ukuragura, ahubwo babyitaga kuranga. Ubwo yazanye umukeka awicaraho, amaze kuwicaraho tumuha amafaranga 200, aratangira araturagurira, araturangira niko bavugaga. Ubwo barangije banyinjije batwibanyinjije hahandi babyubakiye mu rurembo ku ruhimbi rwabyo. Noneho ubwo ngubwo nagezemo ngenda mpumirije umukuru wabyo uri guhita umuhereza, amfata akaboko, ariko si uwo mukobwa wandaye waturangiye watujyanye, uwo yari umukozi wabo, ariko akaba ari umwana wo mu rugo urubamo. Noneho ubwo ngubwo naratangiye ndahumiriza, barambwira bavuga ngo Abarungi abataremwa, abamarayika ba Ruhanga, ukaba kakubwira gusaba ibyo ushaka byose. Nagiye ari ukugira ngo nkire ngira iyo ndwara nari ndwaye, n'ibyo bintu byari byaramfashe. Ubwo narabisabye ndakomeza ndabisaba, batugira kubayo, ndagenda mbayo ngumayo. Noneho nibwo nyuma yaho baza kubyina batujyana no bakajya barambura imikeka, bamara kuyirambura noneho wa muhereza wabyo akatwicaza imbere dutondekanyije abarwayi, tukifata ku mavi tugahumiriza ntiturebe. Noneho akazana ya ntebe yayindi twicayeho turi mu iba yegetse inyuma y'umukingo w'urugege, ukingiye urugege n'umwenda bafata ibyo babyubakiye nk'aho ni imbere. Noneho uwo mwenda w'umubambikano ugafata ku cyumba kimwe, ugafata ku gipande kimwe cy'icyumba na hariya, noneho bikajyamo imbere. Imbere rero habagamo hubakiyemo ibyo bintu. Noneho inyuma hakabaho umukeka baza kwicaraho barimo kurangira abantu. Noneho n'intebe ya wa muhereza agenda akicaraho avuga ngo agiye kuvura abantu, igihe cya nimugoroba cya saa cyenda cyangwa cya saa cyenda cyane cyane. Ubwo yafataga ya ntebe y'inyuma, iy'imbere ikagumamo, ntabwo yabayivanagamo.
nanubwo naje kufata ya mafaranga ryo mutsirinjeho naringeze nafashe ya mafaranga ndagendanye nambika ku meza bamfatishaho umuhereza wabyo amfatishaho amaboko yabiri na ya mafaranga nanjye mfatishaho ibiganza byanjye bihejuri ibiganza byanjye ashyiraho ibiganza bye ahindegeka ibyo byo ngomba kuvuga rero ari byo nababwiye mbere na mbere bivuga ngo abarungi abatarimwa abamarayika baruhanga nimunkore ibigo gutya na gutyo basabanye n'icyo bagiye gusaba n'icyo wifuza ubwo twarangiye dusohokamo tumaze gusohokamo ugateruye umwana agomba kuguma hangaha akajya asaba nyina akajya ajya no kumukeka umukeka bavugaga ni kwa kundi kubyina bagiye kubavura noneho twaricaraga yazvanamo iyo ntebe yayindi inyuma nababwiye itari imbere akaza akayicaraho akarambura imikeka nyine imisambi minini cyane bayitaga imikeka noneho twicara dutondekanyije tukarambya tukifata ku maveri tugahumiriza katubwira ngo niturebe agatangira ajya gutangira akabara inshuro 10 mu kigandi noneho rero hari indirimbo bakundaga yabara inshuro 10 mu kigande agahamagara bo higa mwije bakagare mwije bakanote mwije bakwijuru bwa kamonyi ni mwije mu birunga bo mu kwezi wa munyenyeri abo ku misozi bo mu bikombe n'abadorotiri yabo numvaga babavuga mwije abadorotiya mwije abadafuroza mu bitagata yabo mu nyanja abo mu kwezi nuko bakarangiza mbese bavuga ibyo bikaba byose by'abantu babigize bazinjiyemo barangiza noneho bagatera indirimbo rero hari indirimbo ya ngombwa yabazaga kuvugwa ukavuga ngo abarungi ni mwebeya twambuke na rimwe abarungi ni mwebeya twambuke na rimwe abarungi ni mwebeya mama yanja twambuke na rimwe abarungi ni mwebeya mama yanja twambuke na rimwe abandi bakikiriza ariko ubwo nyine utera yavugaga ibika babantu bose zinjiyemo ni muze bakanaka abandi bakikiriza ngo abarungi ni mwebeya abarungi ni twambuke na rimwe ubwo rero bakarangiza noneho bagatangira bakabwira abantu bari inyuma kumukeka ubwo noneho bakababwira bati ni mwishongure cyane kwishongura ni ukubyina cyane kugira ngo umukeka ngo ushemererwe ngo kwa umukeka ushyuhe wishime noneho ngo baba ngabacukiye kurungu bazi bishime ubwo abo zatashyemo bakivunagura bakisyaguza ukumva ibintu bikabakara gukabona si ububasha bwabo noneho iyo batishongoraga cyane ntago byashyuhaga bavuga ngo umukeka wapfubye none iyo bishongoraga cyane kwishongora nyine ngo ni ukubyina bakabyina izo mbyino zabo noneho bakaza bakabakaraga bazatashyemo bakikoza mu bicu ndetse n'abandi bataratahamo barimo kuvuga ngo ntibaravukisha abarangi noneho nabo bakajya bikaraga cyane ubwo rero nanjye byaje kuntahamo byaje kuntamo noneho ariko rwarashize igihe kirekire ndimo narabuze nk'amezi nk'atanu narimazeyo bintashyemo abarungi bantahamo bararirimba noneho ngiye kumva numva nanjye ndikaraze ngiye kumva numva hajemo ikintu mu mutima wanjye haje ibyishimo byinshi uvuga ngo mwe noneho numva waravuga ngo turaje twebwe abarungi noneho uwo muhereza waruri wabyo waruri inyuma ku ntebe aravuga ngo muri bikabingahe muri abarungi mu muhe bwoko bikanibye ntakibuka neza bizavuze noneho baje kuvuga ngo baramubaza ngo ururembo rwacu rugezwe ngo niki nari narabibona narwo nari narabirebye mu nyine kuko twagendaga duhumirije buravuga ngo ururembo rwacu rugizwe ngo n'amacuma acanye ngo n'inkongoro zera ubwo rongo ubwo mvukishije abarangi b'ururembo niko byagenze ubwo ntabwo nakize narakomeje ndarwara maze gukomeza kurwara ndetse n'ishuri ndivamo nakomeje ndarwara ubwo maze kurwara rero ubwo ngubwo baravuze bati uyu mwana agomba kuvukira yavukishije abarangi b'ururembo kugira ngo azabaze muzakire no mu rugo mwese uyu mwana mugomba bagomba kumushitira ururembo noneho rugataha rukaza mu rugo ubwo bantegetse ibyo tugomba kugura badutegetse kugura ubutasi
baduha n'udusahane twabwo batugura kugura badutegeka kugura inkwanzi urukwanzi bituru akantu kuru nigika ari gafite amasaro y'umweru ariko bakoresha barimo gukoresha kumukuwo mukeka bazunguza mu mutwe w'umuntu ubwo badutegeze kugura kuga noneho ni icumu nibyansi inkongore byiringo nibyansi bibiri nizo nkongoro zera bavugaga none batiye kugura n'uwo mukeka badutegeka kugura n'intebe n'ameza n'igitambaro n'icyo gitambaro cy'umukingo wabwa ngo ni umukingo aricyo kiba kibambitse inyuma y'ibyo bintu gikingirije nyine by'imbere kugira ngo atagaragara noneho badutegeka no kugura umusambi atari uw'umukeka n'uwo baraguriraho nitwe bawutegetse kugura ubwo twarabiguze byose tumaze kubigura tubishyira aho ngaho badutegeka no kugura umushwi w'inkoko inkoko itaracukura ngo imenye ubwoko bwayo ngo bumenyekane bataramenye ubwoko bw'iyo nkoko iyari bataramenye ko ari isake cyangwa ari inkoko kazi badutegetse kubigura byose twaragiye turabigura tubifasha aho ngaho turimo kuvuga ngo turivuza ariko nuko kubayo bari batubwiye ngo nitwizere ruhanga yaduhanze kandi twizere n'abamarayika ba ruhanga twizere abacwezi twizere n'abamarayika ba ruhanga noneho ubwo tumaze kubigura turagenda tubifasha aho ngaho muri makeya nyine bwari muri makeya tumaze kubifasha aho ngaho baraje igihe cyarageze turabatumira bamaze kubitumira turabazana baraza bashinga rwa rurembo ariko batsingira ururembo umuntu basibuye ngo kumukeka gusibura kumukeka ni ukuvuga ngo urakize ngo buvuyeho noneho ntuzasubiraho ntibazongera kukwicara inyuma ngo bakuzunguze ka kantu mu mutwe ntabwo bizongera ubwo bantegetse nyine baraje tugiye gushinga urwo rurembo baraje haje wa muhereza wabyo n'umugore we banzengurukije urugo rwose ku gasozi hari sosita z'ijoro ya minutu twabitegwe ariko mu byo bategura ni kibindi cyo gutekamo ibyo bintu byose n'icyo bari bakidutegeka n'agapaniye ko guhita kuza kugenda ku gasozi twahiriramo ibyatsi byose no kaza gutekwamo na ya nkoko ubwo twarazengurutse barampa ariko bakavuga bati umwana ntabwo tuzi ko zabishobora nuko baranzenguruka n'abatazijoro na n'umuntu mu rugo wamenye kereka n'ibanga ryanjye nabo icyo gihe baranzengurukanye bancisha inyuma y'urugo haruguru y'urugo njyewe bafashe kagapaniye noneho bajya kwahira ibyo bagenda bahira ibyatsi babonye byose nagira icyo bacaho yajyaga kwahira bakamfata akaboko wa mugabo n'umugore bakamfata nkashikuza ariko banshyigikiye nkashikuza nkashyira muri kagapaniye abantu baje guko bigenda gutyo birarangira bimaze kurangira tuzengurutse urugo rwose igisambu kiri ku rugo rwose noneho niho bagiye banshyira mu rugo saa sita z'ijoro barangije ndibuka batera amashyiga bashyiraho cya kibindi bashyiramo bya byatsi ibyatsi bimaze kujya gushirira ku buryo byatonziye ntabivuga ngo ukira kumwe umuntu ashyira mu bintu ukabona bigiye gushya kandi byatonze ikimeze ubu byabaye nk'ibihiririkanye mbese kugira ngo bize guhinduka amakara twafashe ya nkoko barayifata kwa gashwi k'inkoko bataramenyekana uko gasa bagashyira muri bya byatsi noneho bari bateguye twateguye n'inkwi nyinshi bagafatana bya byatsi barakabyingazinga bagashyiramo bamaze kugashyiramo bazanye ntibari bafashe n'uruti bagende bagaraguza kugeza iki biza kubera ifu kaga kuko kahiriyemo n'ibya byatsi utamenya byabaye ifu noneho byabaye ibintu by'ibifu by'ibikara ibyo bintu rero akaba ari nabyo bakoresha barimo kuvuga ngo baravura nibyo bakoresha ibyo byahiye bikabifu gutyo nibyo bakoresha bavuga ngo biravura nibyo bavuza abantu tubiba bivuza abantu rero bati iyo bagiye kumukeka
amashitani agahaguruka akazamukira muri wa muntu yafashe bari bakuvuga ngo barimo kumuvura bamukubita ho ubwo bandi babarimo kubyina bamukubita rwa rukwanze mu mutwe cya kintu mu mutwe cyaka kidusaru twirukanze babarimo kukizunguza mu mutwe gutya amufashe mu mutwe gutya agenda afata mu mutwe w'abantu bari batondekanyije akubita mu mugongo uri cyuri cyuri iki yagera mu kumuntu akabaho uwitera hejuru bikitero gibikabwa bitite turi nyabingi turi bimandwa turi bizimu turi ibintu biturama bicyarwa icyari cyose akakivuga none huko baba babaga bavuga ngo nimujye gukora ubugari ubwo bugari rero ni kaka ni cya gitaka bakozemo icyondo bakagikaraga bakakibumba ngo barangize bakagitegura inyuma yawe yantebe ya wamuhereza handi abayicaye yicaye arimo kuvura bakabitegura bakagishyiraho ngawo noneho na warko bya bintu by'umuti ntago aba babizanye iyo bihagurutse gutyo baragenda bakinya bya handi muri bya bindi ubwo byubakiye bakaza bagaterura cyakagacupa babishyizemo bakaza bagatereka aho ngaho inyuma ngo babo babonye ko ngo imandwa zira gusoho iyo zivuze babwa ngo imandwa zirasohoye zirimo gusohora noneho nibyo bafata kakabu bakakaragamo biye barangiza bakacama kanogo n'imbere bamara gucama kanogo imbere bagafata wa muti wawe ni kagakoko nababwiye na bya byatsi byose byahindutse ifu noneho bagashyiramo imbere muri kakabiye muri kakanogo noneho wa wundi bitwa ngo numuhereza agafata mu mutwe wa muntu ariko amufatishije rwa rukwanzi ntabwo rukwanzi aba yaruvanye twadusara afata gutya mu mutwe ariko yaranditsemo none rwa rukwanzi arufatishije noneho akandi kaboko k'iburyo akari kugosa kwakoresha akari kokoze akagafatisha bya miti wa muti akaba yawuciyemo akantu gagashyiramo wa muti akabara mu kiganda akagera ku nshuro 10 yarangiza akafata kumu akawufatisha ku munwa akabutamika neza yamutamite yavuga ngo ntabwo yabitibanjije kuvuga bijya kuvuga akavuga yagiye bigatuza agafata neza agafata ku buryo ngo arazifashe agafata neza agakomeza akabikomeza kugira ngo bitamucika ngo bive yangiza akabikara kongera akakaraga neza akongera akarambika munsi ya yantebe barangiza ngo ubw'umukeka ngo urarangiye akahaguruka na yantebe yayindi iri inyuma y'umukinga atari y'imbere iy'imbere bayita ngo ni igitebe noneho iyi nyuma rero niyo yari yicayeho akaba ari yagarura akayisubizayo ayijyananye na wa muti ajyananye na bya bintu yabinyene yabijyanye aragenda akabishyira munsi ya meza arimo imbere ayo meza bariho iyo umwenda w'umweru bashasheho hejuru abateretseho ubutasi nka za nkwanzi na y'amafaranga na ya binikane nibagiye kwabwira nayo yuko bayita ibinikane barayitubazaga noneho akaza bya biti yafashe bya bintu yafashe abirambika munsi ya meza wa muti uri nkaho ni inyuma nanone awushyira inyuma y'udutasi noneho ubwo akaba afashe izimandwa z'uwo muntu cyangwa ibyasohotse byabyo byose ariko nanone iyo bajya gushinga ururembo nsubira inyuma ntago icumu riri inyuma gutya yabyo ahantu bigiye kite mu mfuruka none ibyansi nibyo biteretse kimwe buryo ikindi bumoso udutazi kamwe buryo ikindi bumoso none urwa rukwanzi ruba ruri hejuru yabyo noneho n'ay'amafaranga baca bavuga ngo basubira umuntu kumukeka ngo yakize amafaranga baragenda bakayashyira muri ya birika ishinzwe kubika ayo mafaranga noneho nibo bakabayishyirira ubwo rero nsubira inyuma mbambe nkomeze ntabwo nakize bashinze ururembo sinakira noneho mbere na mbere ndakomeza ndagenda njyayo noneho bakajya bavuga ngo bagiye kunyigisha uyu mwana tugomba kumwigisha nkajya kwiga ukuntu tugomba kubikora nkagenda nkabyiga bakanyigisha uko ugomba kwitwara mbese n'ukuntu umuntu aba hafi y'umwana arimo kwigisha nkagenda bakanyigisha nkavayo nkongera nkasubirayo igihe kikazagera nkasubirayo nkavayo noneho nyuma yaho nagiyeyo byaravuze ngo kana kacu ugiye kutwanga ariko njye sinari mbizi ko ngiye kubanga
kuko bisaba dutegeka narizi ntanuganze ibyo ndi manzi uko ari ugusenga bitwazaga amategeko 10 y'Imana batubuzaga gukora bya bintu nababwiye byose batubuzaga gukora ubwo ngubwo nagiye kumva bihagurukira mu muntu w'umuhereza wabyo aravuga ngo kana kacu giye kutwanga ariko ugiye kutwanga tugiye tuzaguteza ibigeragezo utuzaguha umwitangirizwa w'imyaka 5 ngo nyuma yaho tuguteze ibigeragezo naraje kuko mvuyeyo nsanga mu rugo iwacu hari umwana w'umukobwa w'inkumi wari ufite imyaka 18 ubwo nasanga yapfuye twese basanga abantu bafashe ibyemezo byo kutazabisubiramo bafashe ibyemezo mbese barubi nanjye ndareba bise kwatubwiye ngo utubwo bizananira tuzabibasubize bagize noneho ubwo tujya mu ruhango tumaze kujya mu ruhango abandimwe banjye bajya mu ruhango bamaze kujya mu ruhango bakubwo umwana yari yapfuye nyine bamaze kumuhamba asigaye tubajya mu ruhango bamaze kugira mu ruhango barabigisha tumaze noneho tumenye yuko ari amashitani twayobeyemo ubwo rero iyo se kibina ariko nubwo se abantu babirimo ntago bamenye ubu bwabyo nta nubwo babizi uko ari bibi noneho tumaze nasobanukiwe neza twamaze kugira mu ruhango baraje barabisenya bamaze kubisenya ubwo nyine kwakundi kuvuga ngo reka ngo tubisubize banyirabyo kwaravuze oya ntago tujye gusubiza shitani nyirayo bavandimwe ni babisenye baraza barabisenya abanyaruhango bamaze kubisenya kuko byabigeragezo ntago byambuze nasubiye mu ishuri ndiga ariko biranga ibigeragezo biranira navuye mu ishuri neza bingerageza ku buryo nakwiga byananiye ari ukubera kuneza ibigeragezo by'ibirwara ababyeyi banjye barafatwa neza ababyeyi umwe arafatwa arahinamirana arafatwa nanone ibigeragezo babimubinje ababyeyi banjye umwe arapfa n'undi akurikiraho n'undi arapfa ibigeragezo birakomeza ariko nkavuga ngo sinzasubira inyuma byanze bikunze noneho hari data wacu w'umupfumu araza aravuga ati nimutaningo nibamupfukamire ngo mbashe gusubira mu ishuri ndavuga ngo nishaka nzarurire kwiga sinjye gupfukamira amashitani sinzasubira inyuma niniga nzige niniga nzarurire insinzi yabyo rero si ubwo buhanuzi ahubwo insinzi yabyo ni Kristo wabonetse ubwo ni we nsinzi y'ibibazo by'icyaha n'ingaruka z'icyaha kumwemera no kumwizera nibyo bihesha umuntu amahoro niyo mahoro niwe mahoro yacu niba uzi ko wabyinjiyemo fata umwanya usubire inyuma usubire kumwimerere w'agakiza ni Yesu Kristo uzaza bazagusengera uzasenga kandi nta kizo mbaraga zizagutwara zizaguhungabanyaho gatoya gusa nka bya bindi tujya twumva muri Bibiliya uwo Yesu Kristo yirukanaga abamashitani ngo yameraga mufashwe n'igicuri ariko ikamurekura byanga bikunze kuko imbaraga ze ziruta abo bose mubivemo rero hanyuma musange Yesu Kristo kuko niwe mukiza niwe uguha amahoro ariko menya ko amahoro ye aca mu musaraba wakire imvune zawe wakire ingorane zawe maze ubwe azakwihera agakiza keza ni ukuri urakoze cyane Jacqueline afite ubuhamya bukomeye yego nababaje ariko harimo n'ubutwari ko yahisemo kuko kubivamo bivuyemo nubwo amashitani yamuteje ibigeragezo nyine nagira ngo rero dusoze twumvise byinshi mu kiganiro cya mbere n'icya kabiri Frederic yanditse igitabo n'abavandimwe bafatanije nagira ngo Frederic usoze utubwiraho ibintu byinshi wanditse utakomeza gusobanura rwose kugira ngo n'abantu bazagire amatsiko yo kugisoma igitabo cyawe abantu bazagisanga hehe dusoza nibyo koko ibivuzwe hano ni bikeya mu byanditse muri icyo gitabo nubwo atari kinini kitanagoye no kugisoma igitabo rero cyabarizwa mu masomero mu maguriro y'ibitabo hano mu mujyi wa Kigali by'umwihariko kuri Paroisse Regina Pacis kuri Centre Christus
kuri paroisse Sainte Famille umuryango mutagatifu no kuri paroisse ya Saint-Michel ntabwo gihenze twagerageje gusa n'abagitangira ku kiranguzo kugira ngo dufashe abantu benshi gusobanukirwa n'ubwo buyobe no kumenya icyo kiriziya twifuzaho mu bihe nk'ibyo ngibyo yakoze twari kumwe rero na n'itsinda ry'abakristo bakoze ubushakashatsi ndetse bagirwa n'inama n'abapadiri harimo padiri mukuru wa paruwasi Regina Pacis ndetse na padiri Nshimiyimana Jean de Dieu wa paruwasi padiri mukuru wa paruwasi Rutongo barebye icyo gitabo baragikosora bagira inama barabaherekeza birori bikaba birimo ubuhamya ni ibintu tuzakomeza kugarukaho ubuyobe ni bwinshi hari ntabwo ari abo gusa twumvise mu by'ukuri ko abantu bayoba babyitiranya no gusenga bisanzwe ariko iyo hajemo inkoko iyo hajemo urukwanzu numvise iyo hajemo ibindi byinshi cyane babategura wumva ko ahubwo bigenda gusa n'ibisanzwe bivugwa mu bariya baturuka muri Nyiragongo n'ibandi ariye baturuka mu majyaruguru bya Nyabingi ndetse n'ibindi bya Rwagiyangombe n'ibindi abantu kenshi hari ubwo babyitirira ko ari umuco wa Kinyarwanda wa Kinyafurika ariko mu by'ukuri ni ubuyobe bukomeye bwatwinjiyemo bwaje bwiyoberanyije mu muco no mu bindi bitwegereye no kudukiza indwara ariko ari ubuyobe bukomeye tuzakomeza ariko kubigarukaho tugaruka ku buyobe butandukanye bugaragara muri ibi bihe aho hadutse ibintu byinshi amadini menshi inyigisho nyinshi tuzabigarukaho murakoze rero twari kumwe n'iri tsinda turashimira Jacqueline Jacqueline wakoze ubutwari bukomeye kugira ngo wature ubwire n'abandi Frederic ndagushimiye namwe wakoze kudutumira murakoze rero naho utaha.